Mu gitondo cya kare abanyeshuri bose baritegura kujya muri etide. Jen ahindukiye yabonye Karine hirya maze yibuka ibyo we na Chris nijoro baraye bavuganye bavuye muri refectoire. We na Chris bumvikanye ko bagiye gutangira kwita kuri Karine, ntibagiye bamwemerera kuba wenyine, bagatangira gushaka uko bamwegera bakamuvugisha. Jen yahise yegera Karine ati waramutse. Karine nawe ati waramutse neza. Jen ati se ubu ni ngombwa ko nkwibwira? Karine nawe ati oya rwose ntabwo ari ngombwa, nta kuntu chef ten wa classe yanjye naba ntamuzi. Jen yahise abwira Karine ati uyu munsi rero tugomba kuza kujyana mu ishuri. Hagati aho ariko Mugabo nawe mereye nabi Chris ngo amubwire uko byagenze cya gihe yabasigaga akajya kuvugisha Karine. Chris yaramubwiye ati nta kidasanzwe urebyerega, gusa yambwiye aho yigaga mbere n'amazina ye, kandi ayo mazina nawe urayazi kuko n'ubundi turigana. Mugabo ni umuntu ugira amashyengo cyane, uko byaba bimeze kose ntago yabura icyo akubwira. Niho yahereye abwira Chris ati ubundi uriya mukobwa kubona ari mwiza wakomeje ukamwegera ko wabona wenda umufatishije, wirangaraho abandi bakamutwara ni akazi kawe, dore ko mbivuga ukavuga uti Mugabo narasaze. Chris yirinze kubitekerezaho cyane kuko nubwo Karine ari mwiza ariko ntabwo byoroshye kumugeraho, kuko ahora acecetse ari wenyine, mbese ahora yibaza impamvu ibimutera ariko byaramucanze. Uwo munsi Jen na Karine bazanye mu ishuri baganira cyane rwose nk'aho ari inshuti zimaranye igihe. Chris abibonye yaratunguwe cyane kuko aribuka kubwo yageragezaga kuvugisha Karine yari umuntu wifunze, byaramugoye cyane. Yewe n'iminota icumi bamaranye yabonaga yabuze uko abigenza, yari yabuze aho arigitira nuko yihagazeho. Gusa nanone yanze kubitindaho aravuga ati ubwo ari abakobwa bombi biroroshye n'ubundi kuba baba inshuti. Mu masaha y'ikiruhuko Jen yasabye Karine ko aza bakaba bari kumwe. Karine kuko nta wundi munyeshuri bari bakamenyanya aho ngaho bari kubasha kuvugana yarabyemeye, nuko bagenda bagana aho Mugabo na Chris bari bicaye, maze Jen apresenta Karine kuri Mugabo kuko niwe wenyine batari bakavuganye muri abo bose uko bari aho ari bane. Guhera uwo munsi Karine, Chris, Mugabo na Jen babaye inshuti ndetse zimwe zidasigana, ndetse yewe bemeranya ko batazongera gusigana kandi ko bagiye kuba inshuti zifatanya ibihe byose. Ubucuti bwabo bwarakomeye ndetse Jen na Mugabo bo barakundana, ni couple izwi cyane mu kigo cyabo. Nijoro abanyeshuri bageze aho barara, Karine yashimiye cyane Jen kuba yabashije kumwegera bakavugana ndetse akaza no kumuhuza n'inshuti ze. Jen yabwiye Karine ati njyewe ntabwo nkunda kubona umuntu uri wenyine, ndabyanga cyane kuko nakuze ndi njyenyine mu rugo, ni njyewe umwana bafite gusa, singira mukuru wanjye, yewe nta murumuna wanjye, nta na musaza wanjye ngira. Byarangoraga kubona umuntu tungana nisanzuraho tukaganira ibintu byose. Rero nawe ntugakunde kuba uri wenyine kuko buriya biha umuntu umwanya wo gutekereza n'ibitari ngombwa. Karine yabwiye Jen ati ibyo uvuga ni ukuri kandi wakoze kuko wateye intambwe ya mbere ukamvugisha. Nuko Jen ajya kuryama asezera Karine. Karine yasigaye aho kuko n'ubundi aho baganiriraga hari ku buriri bwe.
Gahoro gahoro Karine yatangiye kumenyera ikigo atangira no kujya rwose ajya aho abandi bana bari akabisanzura ariko cyane cyane abari kumwe na Jen Mugabo cyangwa Chris. Iminsi yakomeje kwicuma ari nako abanyeshuri bategura ibizamini bisoza igihembwe cya kabiri. Gusa mu kwitegura ya groupe yabo uko ari bane, Chris ni umuhanga cyane muri bo, akenshi ni we uri kubafasha, arimo kubasubiriramo amasomo batumvishe neza. Umugoroba umwe etide irangiye, mbere yo kujya muri refectoire gufata ifunguro rya nijoro, Jen yabwiye Karine ati shangiye kureba Mugabo rero yantumyeho ko hari ikintu ashaka ko tuvugaho. Nizere ko utari buze kugira irungu kuko Chris nawe hari umujama w'inshuti yagiye kureba umwungirije no kuba umutoza mu ikipe yabo ya baskete. Uguze gusigara hano ntugire irungu, ndaza kuza mpagusange. Karine yaramubwiye ati nta kibazo rwose, genda nanjye ndaba nkutegereje, igihe cyose uri bugarukire uransanga muri klase yacu, nta handi ndi buze kujya. Jenny amaze kugenda, Karine yinjiye muri klase yabo atangira kubika amakaye n'ibitabo yakoresheje barimo kwiga. Kwa kundi yari yunamye agerageza guseseka neza amakaye mu ntebe ye, ari umuntu waje gahoro gahoro ahita amupfuka n'ibiganza byombi mu maso. Karine yaranyeganyeze agerageza kumubwira ati se wandekuye, ese ninde, kuko ntabwo yiyumvishaga uwo ari we. Mugabo ako kanya yari ari kuvugana na Jen, kuko Jen niko yari asize amubwiye. Chris nawe bari bamubwiye ko yagiye guhura n'umwungirije mu gutoza ikipe yabo ya baskete mu kigo. Ntabwo yiyumvishaga umuntu waba umupfutse mu maso. Akiri muri ibyo ngibyo, akiri kurwana no kumenya umupfutse, umuriro ku ishuri wahise ubura. Noneho Karine arushaho kugira ubwoba, atangira gusakuza. Nuko gusakuza kwa Karine abanyeshuri bose baraje, Jen na Mugabo aho bari bari naho byabagezeho. Ku munyeshuri we mu ishuri ryabagize ikibazo baza birukanka. Umuriro ugarutse, Karine yasanze ari Chris wari umuhagaze iruhande. Ni Chris burya waje anyonyomba aramupfuka, ariko kuko yarazi ko ari imikino yagumeje aramupfuka rwose. Aravuga ati ndamurekura, ari uko we yibwiraga ko ari bumurekure, ari uko amenya uwo ari we. Karine aharambuye amaso, abanyeshuri bose buzuye aho ngaho mu ishuri, yasakuje agize ubwoba ndetse yatangiye no kurira. Chris yahise amusaba imbabazi, amubwira ati mbabarira, njyewe numvaga nje kugupfuka nk'umuntu w'inshuti yanjye, ariko ntabwo nari nzi ko biri bugere aha hose. Nuko Karine aramubwira ati nta kibazo, ariko ubutaha ntukongere kumpfuka. Ikibazo si uko wampfutse, ahubwo ntinye umwijima, ntinye umwijima cyane. Turagushimiye cyane ko wabanye natwe mu gace ka kabiri k'inkuru Isezerano. Ushobora kuduha ibitekerezo byawe, uko wumva inkuru tukugezaho, ibice byazo bitandukanye, urumva ari iki kibura, ese uri kumva imeze gute? Turacyari mu ntangiriro, uko ibihe bizagenda biza niko uzarushaho kumenya byinshi ku nkuru yacu. Niba utarakora subscribe uyikore nonaha. Ushobora kudusheyaringa n'inshuti zawe, abantu bakunda inkuru ndende z'uruhererekane, kuko tuzajya tugerageza kuzana epizode nibura eshatu mu cyumweru. Bitewe n'uko muzabidusaba, mukabitwandikira hasi mu bitekerezo byanyu, tuzagerageza kubahiriza ibyo mukunda. Mukomeze musangize inshuti zacu, kandi niba utarakora subscribe ariko ukaba urimo kureba epizode ya kabiri y'inkuru Isezerano, nyabuneka ntugende udakoze subscribe. Mukomeze kugira ibihe byiza, kandi hano ku Nkuru series dutambutsa ibiganiro byinshi bitandukanye. Hari waruzi
tuzi ko hari byegeranyo vuba cyane n'ibindi byinshi byiza bizaza. Mukomeze mugire ibihe byiza, mukomeze mumererwe neza, ibyo murimo byose bigende neza, natwe turabakunda cyane.